Abandi wakimara nureba abandi bari kubyikorera muko mwakoze ko muvuyemo ko mutabikoze. Reba abandi bageze ku ngingo yo kumwangena. Ntitwe turi gusenga. Sobanurira buri kintu ku kindi. Man, mwinsakuriza ibintu mwamaze gukina, ntabwo nzi ibyo ari byo. Umutipe Ukundana njye n'uriya ukundana. Eh? Ntabwo unyumva. Baby, ntabwo unyumva. Iyo phone. Baby, kareka Iyo twigendere. mashaga. Tubihiriza umunsi. Iyo korodani. Reka kuntukira chérie. Iyo fumbire nta nubwo uri mwiza, usa nk'ikinyugunyugu. Nimukoroga ntabwo. Gira ahubwo ni umuti. Ikibazo cyawe usobaga mu buriri, ikibazo cyawe uri kwibuka ukuntu cyagiye wansuye usura nabi. Kuba ari ukunserereza gusa cyangwa mwese bike bigenze bite? Yabaye iki? Chérie, Abaye iki? Abaye iki? Ntabwo mbizi, twari turi kugendana none araguye. Uyu muraziranye? Uyu ninde? Mwana we, ubu se arapfuye. Haguruka. Nzakwereka ibi bintu ukora weho. Mwana we. Muraziranye? Ubu se abaye iki? Muraziranye? Koko? Abaye iki? Oh, chérie, chérie we. Ninde? Chérie, Uyu ni byuka. chérie wawe. Chérie, byuka. Uyu ninde? Chérie. Uyu ninde? Chérie, Ma- ndahari, ndahari chérie. Inde? Ndahari. Inde? Uyu Ako kari mu kigaro kawe. Urakangutse? Uyu nguyu? Chérie, wowe uri mu biki? Eh, oya. Uyu Oya, nguyu. uretse, uretse. None se muraziranye? Chérie, Uretse, uretse. chérie. Uri Ako baby, kumenya? bite bya wowe? Muraziranye? None se Wamenye, uri kunyibuka? Ndikubona uri Oya. gashuhe. Uramuzi uyu nguyu? Uramuzi? Koko n'ibiki bigufashe? Chérie, uri kumenya? Urakangutse? None se muraziranye? Baby, have. None se Have baraziranye? Bataziranye, ntabwo bari baziranye. Ashimwe, chérie wanjye arakangutse. Neza neza kabutindi ya mugongo guraribitse. Ambara rinete neza. Chérie, ubaye iki? Warwaye iki? Ngo chérie? Chérie, Iramenye ugaturike kagwe muri Nyakigezi. Baby, mwihorere. Rongera kunkoza izo mikubuzo ndagusandaza. Mwihorere. Mwihorere, baby. Girafure, girafure. Mbega rafure ri wa. Watamfasha mfasha kumwaga. Bana izo myasa wa. Wakabisa. Seba. Ya mukwa uri na Hano ninde ugutabara? Indugu nagutume ngo nabana si None se ntabyo wari ushaka? isa nk'umuvumu. Baby, duhaguruke twigendere. Duhaguruke twigendere. Uri kumfata aho ukunjana he wandaya. Akantu kambeye barishari Utagwa. itonde nkubwire nzaguha buri kimwe cyose ngo nta kintu ataguka. Uyu mukobwa muziranye he, baby? Yari chérie wanje mu nzozi, oya nako mu bintu bya nyabyo yari chérie wanje kera. Ya mukobwa, bisobanure neza. Wahuye yambeshe ngo araza kunsura ahita abihonda ngo agiye. Ntabwo wari ukunduka. Uri kumwana ufite ikibazo. Hagarara. Ari kumbya ngo agiye kujana n'ababyeyi be mu bukwe ndakunkuraho ndagusandara. Ndetse mu Niko kugukoraho ndikurinde. Chérie, ntagira yemera ariko ko ngukundaga ahubwo wambaye akadodo sibyo ye ayigira igira urazi. Gira gira bya nari nangiye kwishima n'ubundi. Ibyahe bihe byawe ese Imana tuyabire. Ntabwo kurakara. Ubu kuzana nta ibyaha ngo mawe ngambi. Oya, birakara. Ubundi reka nkubwire, iyo biza kuba ibyaha, Imana ntabwo yari kubishyiraho. Nibura ni nacyo Imana yabikoreye. Ahubwo gira Ubuse oya. Ubuse. Ntabwo ari ibyaha. Wije kure, witekereza byinshi, ntabwo ari ibyaha. Nibyo, ni ibyaha. Oya, ntabwo ari ibyaha, ntabwo ari ibyaha. Imana yarabiremye ari ibyaha? Imana ntabwo ikoraga ibyaha. Ntabwo yongera kurakara. Ndakaze, ndaraka. Oya, nturakare, sibyo? Ndagukunda. Nanjye ndagukunda, chérie. Sibyo, ntawe. Kandi Reba, reba, hariya hose ntawe. Wari ubuteretse kano gakobwa? Chérie wanjye. Ubwo uri kubona ugwa mugozi muzabana ugwa murunga. Ubu niwe wari utumye umushyira wanjye. Kakinyara. Ujya kunyanika mba buzutu, ndagusandaza. Inama nkugiriye, turakubitira urushyi. Baby, nshaka kugira ngo unsubize. Uretse. Nshaka kugira unsubize mu magambo makeya. Hagarara aho unsubize kwanza. Hagarara aho unsubize. Oh, ibintu birantunguye njyewe, niyo mpamvu. Kubera kano gashinzi uragakunda se basi? Kambeshe ngo kagiye kuja mu bukwe. Uragakunda basi, mbimenye. Njye naragakundaga nuko kigize Ari byo. indaya. Ari nako si wowe ukunda ninde? Ubwo ni nko nkundaga mise ngukunda. Twumva mu nda hari kubona. Eh, arahita hakira ubundi, arahita hakira, sibyo? Arahita hakira. Ni umuti. Nubwo nakwangaga mise ngukunda Ko agashinzi. wa murunga uni wabona kuri kureba yanjye. Ko agashinzi. Umva, mu magambo make, uyu ni chérie wawe. Ni chérie wanjye, ako si wa muvumbi we. Ari kubeshya, ari kubeshya. Njye chérie wanjye ni uwo ari kubeshya. Njyewe undi chérie wawe. Akwiye kwandike. Icyo witabeye ni kimwe nawe agatera. N'ubundi ko yansomye. Bashenze. Igenda, ariko ntayisane. Igenda, ariko ntayisane, ko ntayisane. Agacagusandaza neza neza ni isani. Igenda, ariko nagakubitira hano n'undi munsi wowe. Ngo ndagukundaga, ngo ndaje kureba, urareba nde? Uje kureba ikigoni, iyo funi. Baby, kareka twigende. Iyo mashaka. Iyo Colgate. Reka kunkikira. Iyo fumbire, nta n'ubwo uri mwiza, sa n'ikinyugunyugu. Nimukoroha neza. Ngira ahubwo ni umuti. Sobanurira buri kintu ku kindi. Man, mwinsakuriza ibintu mwamaze gukina, ntabwo nzi ibyo ari byo. Mutipe w'umugabo. Ukundana, njye n'uriya ukundana. Eh? Ntabwo unyumva. Baby, ntabwo unyumva. Sura ni chérie wawe. Mwinsakuriza ibintu uba wapanze, si uri kureba ibintu uba wapanze, si uri kureba. Njye nanjye, njye nande kandi njye ko njye nzi kukureba wowe. Abandi wakimara nureba abandi bari kubyituye muko mwakoze, ko muvuyemo, ko mutabikoze. Reba abandi bageze ku ngingo yo kutumwangira. Ni twe turi gusenga. Reba ibintu byiza bibagaho mwi he, wari ubizi se? Ntabwo cyo kinyandarikagaho n'uruda ngo mameka uri uruhinja se. Oya, dukomeze dusenge. Mugire ikibazo, ntabwo turabikora, cyangwa mukora. Nshaka ku kantu kose, guhera ku kantu wambaye kugira ngo akantu nagutakaje amafaranga yanjye. Nshaka kugira icyo ukanga ukansubiza, nikomereze urugendo rwanjye washanuwe. Ko gasa neza na telefone yanjye. Siko mbuze byose, sindamenya inzira iyobora. Mwakoze. Hano. Mwakoze. Tubwiye ngo Umutaka amasengesho kudusubiza. basenga basubiye. Ya. Umbesha, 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 warangiza ukirwa muri yagapfe yagapfe hano. Mwisheri wawe. Ubundi. Byiza ingo. Ubundi ni iki kiba? Aca njya. Hano. Ukuntu kari ariko kuno. twakundanaga. Sumugari njye ndikumva n'ibinyare hano. Kaza karakara mu bukarikari. Sha, muri kunuka ibinyare mu nzu hano, njye ni mu Ubwo bukahita buri mu bukarikari imbere y'abantu mane. Ntabwo twe turi gusenga. Muri gusengera muri. Kanzanye hano ngaha niho Imana. Ko ndi kumva Twigendere. umunwa Twigendere, oya. gusumbye. Twigendere, sheri. Ibi birakureba. Twigendere. Rata mwikorere. Ahubwo weho. Ndakwiyangije. Wamuvumbi. Cyangwa ukunshi inyuma reba. Ahubwo si wa wakorogate nagukuramo nyababyeyi. Nyababyeyi. Wagumana n'uwo. Ako muri imbwa nkawe wambara amarinete guti? Si ubundi kutagiye ngo bakwite izina bamuvumbi mere rubanamo ibyo byiza. Mwaka ibyari ibyanje. Gira vuba. Mwaka babizi cyansandaza. Kubona mwaje mwana biraje mwamara amagemere. Wari wagiteze, wagitanditse, tubashire ndera kandi. Ubwo umujugujugu gwa gurukwishyaraga mu biki? Ndi nk'iki cyaje bagenda. Ufata nk'ibijumba biraye gatanu. Uyu nguyu ko twari turi gusengana. Uramwihakanye, uramwita. Ubu wabikoze iyo ibintu bya yegapfe yegapfe. Akora amahano kahanze. Nabyo wakoze ndoruru. Baby, twigendere, twigendere. Mubwiye ngo ni Wageze urubuga uyu. umbonye, urumva? Ndaruru. Umbonye. Twigendere. Ndakubonye, ntuzongere. Akantu gatoya. Nabikoze ubu wasamye. Iruhande sanga ihabara ryawe baje. Habare mu rugo. Ntabwo ndihabara, twigendere. Utabaye byose wari mu bihe. Have have. Twigendere nawe iruhande wa katuzo. Ako katuzo kari gushaka twigendere. Ubwo si. Kwanza ukomeze unyihekereze. Ikinyonjo gaturiki ese uraguheka? Reka suru tumba wakatare nunsanda. Niba hari n'ibindi yigendera, ntabwo ndirirwa muri ibi. Cyane imbeba mu menyo gaturiki Imbwa n'iki? Wabonye si wabonye ko habuze abakobwa, genda. Tureba. Wikundanira uraranyanze urugendo rwiza, bayi sigo munsi mwiza mukurikishije iwacu nguriye munsi mwiza. Tumegenda ngo. Bari mwabona umugore yari. Kanze nyine mbasuhuze ntabwo n'abakomera. Udusuhuze. Nose nigeze mbasuhuza? Komera hobe. Uvaho banjye kukubita ngaho kumobera mwana. Komera ra. Ubugabo bw'amavuta. Arura, ntabwo nkuzi ku mutima, ntabwo wigeze kundota. Ngo kukurota? Nyine njye ndiko nakubonye mu nzozi. N'uyu uramubonye se? Nabaga igihe mubonye. Ntabwo mbona. Yabafashe ngo wigeze kumurota. Mbaraje. Ngo wigeze kumurota. Kijye komera rari komera. Ariko ukoraga muri beto, ukoraga muri beto, yego shahindi iri kugaragara nyine kuja kumena beto ku mazu, uri umuyede mpamvu wakushutse. Oya, ni muzima, asa nk'akazuba. Kandi mubwire nyine, kandi mubwire n'akantu bantumye mu rugo ko kumubwira, kandi mubwire. Vuga ijyanyuma, vuga ijyanyuma. Ijya ku ruhande, ntabwo ugomba kubyumva, urati sigo nubwo bubyengura kushute, ntabwo nyine wahita ubifata nk'aho ari byo. Ushobora kuba ukushute ku kibuno. Teze ugutwi, kiri kumva, kiri kumva. None se? Arakushutse, nanjye nabibonye nakoze. Ugarutse kumara iki? Cyo kukureba. Washiga. Kushutse kugize ngo nawe araguhera mu None bigori, ntabwo araguha. None si Ntabwo wanyana? araguha. Si wanyana? Urabonye aho cyasamye ngo ugiye kuhabinga, ntaho ubitse. Ndanakujyana wo, ntabwo wacika. Chéri, urajyanye. Cyangwa warugawe.